ndi ikirenga baganiza induma papa. Ndi Ruvugabigwi rwa Muhizi yose yekanye ubumenyi nsinda ntisizi nitwa mpuzamahanga. Ndi umunyarwandakazi rwose duhera ishema n'ubunyarwanda. Amaboko yacu azagukorera, ubwenge bwacu buzaguteza imbere. Sakwe Soma. ngiye mu ishyamba abasirikare baramfata. Icyo Ibishokoro. Tugendeye ku muco, umukobwa agomba kubyuka hakiri kare mbere y'ababyeyi be, agakora amasuku, agatunganya ibitari ku murongo, ku buryo nyine n'umubyeyi abyuka akavuga ngo narabyaye pe. Iyo uzengurutse hirya mu mashuri usanga hari bimwe bakora ariko harimo n'abandi batabyibuka. Ni byiza rero ko habaho igihe runaka cyo kongera kugarura amashuri yacu, akongera akagaruka, navuga nko kugaruka ku isoko, kongera kwiyibutsa se umuco wacu utubwira iki. Umurezi ubundi ntago ari utanga ubumenyi gusa, ahubwo ni nawe wundi utanga uburere, ari nabwo bwubaka abanyarwanda muri rusange, tukazagira igihugu cyiza. Ibyo rero bizatumarira nuko bizajya bifasha abanyeshuri kuzirikana ko ari abanyarwanda, aricyo kiduhuje, noneho ibindi byose twiga mu mashuri bifata ku bunyarwanda. Ukwezi k'umuco kwamfashije kumenya umuco nyarwanda n'indangagaciro, kumenya kubana n'abandi no kumenya kubaha umuco wacu n'ururimi. Umwana w'umunyarwanda uko tudashaka atandukana n'ubuhanga niko tudashaka atandukana n'u Rwanda, ko dushaka adatandukana n'ururimi, ko dushaka atatandukana n'iby'i Rwanda. Ibyo yiga agahora yibutswe icyo bizamarira u Rwanda.